ubwo nibuze neza nawe ibintu njye kuvuga hanga nibo nawe uri muri bira bizuru bya barabakire ba Coach Gaheri nabanga bamuyoboke nababakene umenye nazo bata guturumbura ku kijyama kuri wagonje kugikoraho nina ukwazana no mutemvuga nibi ngibi uyu nguyu tayikuri nawe uvuza amagambo ngo na Bruce Melody baramuroza kubera icyo cyose cy'akanyenyeri gusa inde y'abanyamakuru kuyumva shumi yanjye mane ngiye Coach Gaheri nta kintu mfa nawe sinanakuzi ariko umenye neza ko iri murakora umeze nabe uri murakigeta hasi hejuru nese Coach Gaheri kumbona batabigaragaramo harimo umuntu reka ndaje nkwereka kantu utazi erega umwami ubu rero kutabizi neza urumva atuma ingegereza zikaza kwica abantu hasanga atomora bireba mite kubwira abanyamakuru ba leta bari mwibi ngibi usinye kuvuga nuwo ngo urakinze Imana nyuma yaho urumva emere na post in the post urumva mwaragiye kwipanga kazara muri kuri mu Coach Gaheri singiye kubwiye ngo Coach Gaheri urumva ne muntu wemvestinze mu bintu byanuze igihe ngo bitanga emerene niwe boss we nawe uramwishyura warubizi se kuko nanjye umuntu tuvugana tayikuni ntago ari inshuti yanjye amagambo yambuze onde hazerekananye muri kuri emerene tayikuni we ibintu byose yagiye uko yabyubuswa by'ubupfu wiba abana amakawunti yabo ukora ibyo ubugoryi ntugiye ngo naragoswa arutambi yarahari utambi najye gutera ibyuma aracyase arajye kwibonsa aramaniga ubwo yararinze kamaro ngo rutambarinze kamaro agomba kurinda kamaro nyine Nyo sumva yarindane urwego rwo nubwo ngurwa Iskevin ese jo niya Iskevin rumbuye nakume kwamaze kuba umukobwa ejo bundi nako ari bamwe ko yakanye se yabyihakana byagaragara ni yakatiye mu gihe ndanje vuga bira bintu amakuru amba batanye gusohora vuga ko yagiye muri Kenya rwo na Moses urayazi ntago uvugiremo eki uvugiremo mane kati nguru byo ngembe fwe mbere yo muri kamana wo iziko ureka mu basanga iziko gye bigerije kuvuga bitabyihora Yes, reka nangire mbasuye ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze mugire inangiro z'ukwezi kwa Gicurasi uza amatariki uzi amezi agize umwaka 22 uzi kuyavuga taramagasha ntarewe urwema ta Gicurasi iyo ndimo nahizi oya ndashaka kugira ngo pana kuririmba iyo ndirimbo yego ndashaka kugira ngo njye nkubwira ngo ukwezi kwa gatanu bakwita ngo iki utagiye kuririmba iyo ndirimbo ibyo ni ibibazo kandi njye navuye mu ishuri byararangiye imana Gicurasi n'ukwezi kwa kangahe eh Gicurasi urwego rwahanyine ndarubonye rwanambonye urwanjye nanjye ubwo ubu turi muri Gicurasi tumi Gicurasi iri zuba nyine rimeze nabi mu Gicurasi eh Gicurasi rigomba kuza yari gomba kuza muri Gicurasi umeze neza shangiye ni fresh kabisa mwana kavukire akijuna nzamara mu miro ngiye nakubwiye niko yitangiye ikiganiro utaravuga izina ryanjye nangiye ariko nago natangira neza yego nangiye mvuga ngo reka mbifurize gukomeza kugira ukwezi kwiza kwa Gicurasi ukwezi uyu munsi w'itariki ya mbere ukwezi nifuza ko buri wese udukuriye cyangwa se buri wese uhora aduhanzeho amaso agomba kugiramo imigisha ndetse agomba kugira ngo azabone amafaranga reka nsuze abantu bari mu Rwanda byumwe ko twebwe aho dukorera tsuza abantu bari hanze y'u Rwanda badahwema kutubwira ko badukunda ndetse bakunda n'ibiganiro byacu mune gusuza abantu bari muri diaspora mbabwira ngo turabakunda cyane ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye nko kuri Instagram twitwa Maisha Entertainment 150 ushobora kujyunyuraho kugira ngo urebe ibiganiro byacu utubashyiriraho ikindi turabibutsa yuko aka kanya twicaye mu nyubako nziza mu nyubako yitwa Urban Breeze iherereye I Nyamirambo ahazwi nko muri kuri cafe Nyakabanda bagufitiye serivisi zitandukanye zose zibanda mu kugira ngo umubiri wawe ubu ufite ubuzima buzira umuze bagufitiye icyitwa free relax massage with scrubs ibi benshi barabizi bagufitiye free sauna bagufitiye free steam bagufitiye na free full body wash ibi byose
ushobora kuba waza cyangwa se ushobora kuba wahatembera kugira ngo bagufashe kugira ngo uruhure umubiri ndetse uruhure n'ubwongo, dore yuko burya iyo waruhuye ubwongo ushobora gukora buri kimwe cyose udategwa. Dugufite na promotion yuko ushobora kwishyura amafaranga ari ibihumbi 10 byonyine ukaba wakora ikitwa sauna na steam ukwezi kose nta muntu kwishyura amafaranga. Akuri mu kirenge ndamukunda buri nimero telefone yabo ni 0794 2696 86 nakubwiye ko ari muri Nyakabanda Nyamirambo kuri cafe Nyakabanda hano impamvu munsi rusenge munsi rusenge rwa Kizito uzahabona icyapa hejuru muri etage cyari songo Urban Breeze uzinjiramo uzahasanga umukobwa mwiza azagufasha kukwakira. Reka nakire producer Mike Mobu kavukire w'Inyamirambo. Man, ishyira byaro by'abakobwa ngiye igarutse kuri topic y'abakobwa man. Jisho ryanjye hano rya wogi burura mu kwe tuzamutse atanye kunyisurishwa bibonye. Man, ako nyine tuzinze impamvu mwirisa bona hanimo abakobwa beza gusa man. Shano hano bagira abakobwa beza fo. Yego. Kuri. Yoro tazo n'umuhinde naroje. Bukire gabukire we. Kabuki meze neza. Shano fresh man muhif ni fresh. Uyu munsi bayita Saturday. Saturday bayita Saturday. Ahubwo abigaga kera ngo abantu bari batangiye kwiga ngo icyongereza kera bakiga ibintu bya anglophone. Ngo kubwira ngo fate ngo Saturday ngo yavuga ngo Saturday. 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 Kugira ngo nyine abashe kubivu nyine ko no kubyandika nyine bizi ku cyongereza ushaka kubuzi kugivuga ariko utazi kubyandika. Urakoze cyane urwo rwego rwego rwabo. Ibyo ngibyo by'iminsi n'ibirura n'iminsi bihura ngiye ngibyihure muhire mfite amasaha make nyangana nshaka kugira ngo reze amasaha make ngiye mfite amasaha make nshaka kugira ngo mbanze nkubwire ibintu. Twumvisha amakuru menshi muri iyi minsi show busy isa nkaho yatangiye kongera kuzura umutwe cyangwa se isa nkaho yongiye kuzamura akaboze cyangwa se kuzura akaboze, aho uyu munsi turi kubona ikitwa ngo ni intambara y'amagambo. Intambara y'amagambo, intambara yo y'ibyuma mukangiye kuzamo noneho, kuko murabizi ko minsi ishize hari harimo uburozi igihe nakubwiraga ibya makaca nyine. Urumva none aka kanya byazuye umuro none byazi nyindi shusho noneho harazamo n'ibyuma ryo cyo nakubwira. Muraje mwandike ama topic kanya ngo ntuze mwakunza ari igende reka nawe ntacyo ngiye nakubwira kuri igende rwose kubera ko ngiye namaze kubona yuko nese niba aka kanya indirimbo z'abantu bagiye bakorega indirimbo aka kanya uwo wahaye urumva bagite mushisho wagiye ugirira neza bakaza akagikora bakakikujomba wowe ubwawe ubwo ngo ugwara akantu ndaza kubwira ngo ndi kwitsaho urumva kuko mwese mwabonye poste ya Decarte ibingibi ni nakubwiye neza yuko umuntu wahaye amata niyo muntu utagufasha bro aragaruka mana akagucira mu kanwa cyangwa agucira amazi ngo kakunyaho. Muhire impamvu ndahangangiye uyu munsi njye ndakiye ndamundarira production y'umwana w'umunyarwanda ndakiye ndaririra investment umwana w'umunyarwanda ashyize muri art iki gihe aka kanya na leta ikaba idashaka kubiha amaso n'amatwi. Ubwo ngo ndagenda nzana abantu bagiye bazana ibiti bajomba abagenzi babo ubwo ndagenda usanga mu munyamakuru nka DC Crema. Uyu nguyu ni umunyamakuru mbere ko muturumbo jo yakoraga yakoraga he n'ubuhazi aba yakoraga se DC Crema mbere kajya kuri YouTube yakoraga he hari yakoraga he mbere yuko ajya kuri YouTube naho naho nzi DC Crema yewe muzi ageze kuri YouTube ubwo rwego rwo nana narubonye ugonye nta kindi uzo kubwira kugira ngo ko iwaba ari nuza DC Crema uyu nguyu ajakana ibintu byose Jedi yakoraga he DC Crema kuri televiziyo yakoraga natari radio iyi ni televiziyo uravuze ngo ataraza kuri YouTube kuko angara bizi neza iyi ni warasegeye part 2 urumva warasegeye part 2 ndaje umubwire mu bandi bantu bose utazi mu entertainment kubera ko amarira y'urubyiruka kakanya aracyari maraboroga turacyarimo turaborogera twicaye none kandi ikintu kiri kumbazamo ikintu cyose kinjimisha impamvu ndetse vuze gukora umwandiko hagaragayemo umuntu ngiye dufite ikibazo gikomeye cyane Tycoon Ndahiro. Uyu oya Tycoon Ndahiro mbanza kubwira neza ejo ni nanga post yanjye urumva niyo muntu wabonye ko ndavugira urubyiruko urabizi ko abangano baje bakigikira umuntu bitango uyu ngi bitango Skytu baza bakigikira uyu ngi bitango ni ntuza ngo super manager nira nka ndaza kubwira ukunda nka bayi muhaye disk uyu ngi ufata ntuza ngo uyu ngi bitango ndakibagiza izina rye namaze kukivuga uyu nguyu nyine uvuga ngo ni ambassador wa mageto n'ibiki urumva super manager keteka nkubwire
uyu nguyu ndaza kubwira inka n'inka nago se nkabamo ejo bundi ngo umuntu ngamonye ngamukora ngamuhinga suppression of the youth super suppression ajyamba bira binete gibitente nyina zenguruka mu gihugu hose imbere amakamera avuga ngo brother from another mother nyina umva ukuntu avuga umva ibintu avuga ibyo byo ngo niwe youth nyina avuga birahe yes I'm king kiko nawe ujye oya ngewe urabizi neza muhire hari ku ngenge mamoseri bigatuma ngibiryo ngiye usubita mbishyira ku murongo Niranka yahawe ngenda ndaza kubwa ntakubwa n'uko yahawe uranka urumva kubera yuko diri ya kinyariya ni yakopi ya kanyenyeri aba influencers bose bamaze kwiharaza ejo bundi nibwo naje kubwira ibintu byabayanga kuri internet kubera ko umuntu wese ufite entertainment mu biganza by'umunyamakuru natabona umuntu w'amafaranga urumva kuko abenshi batangiye no kubyigamba batangiye kwigamba ibintu bavuga ngo ngishaka kugira ngo utere imbere ngo ushaka umukire wiyegamizaho ngakukora ibyo bintu ariko uze kumbabarira harakanuza ndaraza gusaba kujya buse utaza kukibagirwa mu bintu biteguye uvuge no kuri zino kontara bari kujya bavuga ngo babahaye ngo miliyari ibyo ngibonye n'ibya Rocky narabibonye ako rekoreye uri amuntu uvuga ngo hawe kontara miliyari we murebe neza uyu nguyu no kwishyura amafaranga yirembera abana bari yakuru urumva nako ari amafaranga yera abana ba Jepoli n'amafaranga yo kuvuga ari niyo muntu watanze amafaranga y'icyo nabwiye atanga amafaranga arangiza sinakubwiye kubyagenze nyuma yo kubatanze amafaranga urumva sinyera kubwiye kuna amafaranga bayatanze bamaze kuyatanga ugasanga batanze amafaranga y'ibicecete kugira ngo baze kuvuga ngo fata yanga yango nawe twayanga yanga ndi twayabuze ngo akonuze kudutangaza makuru ngo n'ubu turi kugufasha turi kukuremera abo suka bigenza araceceka azanga imbere televiziyo bavuga ngo yamuhaye byarangiye inkuru nako nige naje nkubwira kare amafaranga tuzayatanga Rock Entertainment uruvuga ngo ngwaye makota anga faranga rakuriya urwo rwego ruhagaze hate birabigana mara korase filima gisobanura se ubu ngubu ako wagiye kuzana ibyo ngibyo ubusijwe rya cyane bavuga ibaza umuntu akanyuri kwipanga ku rwego bizana n'ibya The Ben ngo yahawe ngo miliyoni 100 kumari mu mijoro nazizowe ira kontare na kubwira amafaranga bamuhaye hari ahantu urumva zera ntagari miliyoni 100 ahubwo ikintu cyabaye hari ahantu urumva aya mafaranga kuko abanye ko nabandi ba influencers bagenzwe batangiye kumwikoma batangiye kumwikoma 10 kavukiye nge mvuga ibintu ngiye kubona amazi kubona yuko umuntu muri kumwangara umwe mu bantu bayeje amafaranga navuze ko nzamukurikirana n'isani yaraga umwe yihirika urumva nge nuzanze ibyo ngibyo mane muhi reba hano urumva ibi nando kubwira nga nyuma yaho urumva abanyamakuru bagiye bazana amagambo uyu tayikuni ngo ndahiro yamaze kuri koroza ahanga entertainment yose atangiye kumugarukaho even na coach Gael akamuvugaho urumva na The Ben uyu ngubita ngo ni Bruce Melody naga hagurukaga amuvugaho ubwo yamaze kubicyamamana mu Rwanda nga ugakomba kujya mu ikayi yanjye nanjye nkamushyiraho tayikuni wewe umaze guseba kubera yuko aka kane platform zose baguhaye kuva kuri TV10 warasebye nta kintu kimwe zikoresha ngurugero rwa mbere tayikuni ndahiro mbwira ibinyamakuru byose agiye akorera umusaruro agiye abahereza ariko ni umunyamakuru mwiza wahembwira ikintu kizima yageze akoranga tayikuni avuga ko afite impano nyinshi impano yihe avuga yuko ari umunyamakuru muri jazz gomba tuzi ibintu byabayeho akina filime uri muri jazz ajya muri jazz gomba tuzi ibintu byabayeho hariya byagenze bite kuko kanga muri sauna kameze neza mvugurwamo kaza mu koka sauna aya mama ameze nawe arimo arankoroza ariko nkomeze nizamukira ubwo ubuzima bwanjye ndikumva ko umeze neza ni test mbite nkomeze nizamukira muhire nkubwira ibindi bintu utaramenya kuva muri jazz comedy uyu ngu tayikuni ni umuntu wageze yaraseba urumva avuga ngo ni umukomediye tujya kuri TV10 uyu ngu niwe muntu wa mbere wamaze kwirukana bitewe n'uko nta musaruro yatangaga birangiraje kuri iki kinyamakuru cyangwa uptrend nacyo navuze ukuntu yibye abana urumva bari bamaze kubakira studio hano kwa Rambo urumva ibi byamaze gutera imbere araza agafite umushoro ngo amwakira aka ngo yamuhamagaye araza arakiba akiba bapeti urumva ibi ni bibaye rudubi nkomeza kubwira izina tayikuni imbiri ziba zirahagaze yego none aka kanya amaze kwipanga akazi yamaze kujya muri timu itishyura nk'uko disikerema yisemo nabi byo nakubwiye twese turabizi neza yuko urumva uyu nguyu karomba abantu bamuvugirije induru urumva kugeza n'aho godifada amwishe izina ngo ni shondoroketa urumva iki kizina niba utakizi iki ni igitutsi shondoroketa iki ni igitutsi mani urumva abantu mujya gushakira icyo gitutsi ngenda avuze ko nazo njya gutukana urumva mani ikintu cyamaze kuba ahangaha ni ukubera yuko abanyamakuru bose bamaze kubona ko mu byo abanyamakuru bakora nta musaruro urimo mani 10 bamaze kubona umusaruro urimo batangiye kwipanga ku bakire ubu aka kanya uyu nguyu bita gutari kundayiro yipanze akazi kuri Bruce Melody Bruce Melody arareba ukuntu usare ukuntu bigambo uvuga aramutumura kuko nanjye ubu ngubu tuvugana tayikuni ntabwo ari inshuti yanjye amagambo yambuze wenda yazerekana nanjye mu rukore miro tayikuni we
ibintu byose byiwe uko yabyubuswa byubufu wiba abana amakaunti yabo ukora ibyubugorye nugiye ngo naragoswa urumva ntago nje ni kigorye imana muhire ahubwo nibuze neza nawe ibintu giye kuvuga hanga nibo nawe uri muri birabizuru bya barabakire ba coach Gaheri nabanga bamuyoboke naba bakene umenye nazo bata guturumbura ku kijya makuru ngo nje kugikoraho eh nago wakongera kugikora n'icyo kinge kukubwira kandi amakuru amaze kumenya nyuma yaho abanga babagiye hanze urumva i studio ya Country Record ahanze yaho bagiye hanze urumva uyu ngi Bruce Melody urumva ningi element indirimbo basoye yabuze umuntu yireba urayizi se iriya ngo ni mirere imaze kugira views zingahe kubizi mu bantu indirimbo ziri ku channel azizi mbwira indirimbo ya element yasohotse imaze kugira views zingahe yako sinabonye ageze mu 100,000 se ni 128 se nyine ejo nakoze ikiganiro ndabugira ngo iri muri 3 views 3 nongeze ku 28 umuntu ufite channel iriho miliyoni indirimbo zita ama miliyoni ninge umuntu aje kubwira ukuntu bazigura zera views urumva barazigura zera views sindi kwipanga akazi kugira ngo umukira nkunde ngiye unushaka kunyange urumva Kemi nushaka kunyange ndabizi neza kuko nawe amaze kugagara umwandiko ahantu wamaze gufata umuntu urumva bemugize director wawe urumva ubu namaze kumendaje ngo reze ubu nawe ubwino ndaje nkunyeho biravugwa muhire ibi bintu abantu bose muragenda ndabitwitinga akurebe neza ko abanyamakuru muri team yabo baruze kwivuga ibi bintu urumva njyewe nta muwazo nzara ho man ngo mbyemere ibi bintu ngo ugiye mbicicike urumva shumi akakanya ibi bitumu byaba urumva barimo barazana amagambo ngo twe ngo twakoze ibi ngingo rwandi ngo dukore ibi ngibi byatuma ingenekereza yuko uhitaye kuri ndayiro nawe ngomba kumunyaho mana uko bishoboka kose urumva nyuma yafashe Gold Majesty akamukubita ikiganiro ameze nk'ari mara musupporting kandi nta support yari mara mukuru hari ahantu ntayo ngiye nabonye mana na support nigeze mubona hari ahantu ahubwo ni kwa kurusanga umuntu ufite talent uje kugira ngo mwifotorezeho uje kumwifotorezaho mana mitagara ko kuyumenya makuru riganira ugajo no mu magambo yivuge nabyibone muhi mu magambo yivuge nge nabyibone bro message kanze mbanze nzigupire nara majwi ubanze ubyumve neza sibyo utagira ndo kuvuga umuntu mubeshyera mwanze ko dukora imiziki natwe tuzatuba abanyamakuru mana Yaje kina Yumuze mukire mu kumurika amafaranga y'amafaranga Ufite ikintu nakugura ugurije Urukumba Ako kuba mayiru akamyereka gushaka ko tumenya na tuganira Ndamuganiriza Mukabe nshuti Akankunda Akagukunda sindarenga naho ngo ngeje misamagarika aho ngaho ntago ndi bugende kure ngeje ngo ngabwa kunyira ngo nabyumvishe byose ngira yasemwe ari bisubizemo neza wanzu byumva mana ibintu avuze mana ngo ayende wabisomye mu magambo wenda wewe wabyumvishe wenda aravuze ngo eh pride yiwe urumva ntaga yitayeho uyu nguri gandu gajo uyu numunya makuru kwera kora RBA urabizi neza sumuzi avuga ibintu by'umupeme ikintu namonye naho cyaje bajya kwipanga no mukazariya urumva ni wari kubona coach Gaheri Karombo uyu nguri uyu nguri utashondoroka abantu benshi ko bamwita urumva niyo umuntu agiye kwipanga akazera muri stade iki stade ubatse hariya ngo romara kimipira urumva byarangiye urumva abantu bose bari kumwe hariya babuze umuntu uza kuvugisha umuntu kugeza umunsi tayikuni yaje kwipanga akazari amagambo yamubwiye twese twara yabonye aramubwira ngo pride yanjye sinyitayeho cyo gihe kuri live urumva ibyo avuga ngo umunsi tari singitayeho iyo we n'umuntu ufite amafaranga nka coach Gaheri aramukunda akamucuti nawe kuko tuzi nabantu babenshuti nawe urumva baranasomana nubyirengagizaho nabyo bavuga inshuti aravuga noneho ngo tube inshuti ngo nkemera ngo nyine ngo nkamuganiriza ngakankunda urumva ngo ngiye cyo nshaka ari kugira ngo impano yange ngabyaze umusaruro ese reka nkubaze riganiwe igihe cyose wari ukora umunyamakuru bakakaye ntabwo uzi utera imbere uzi ukuntu rigani yavuze ngo kugira ngo umunyamakuru atere imbere muri kariyeri yabo ngagomba kuba ufite imyaka 10 muri kariyeri cyangwa imyaka 25 ubu mu gihe utarageye imyaka 25 usimbe urakama abandi urimo urakamana abanyeshuri twese turazaga dukora imizi cyangwa ntabwo mwandirije amafaranga yanjye mwebwe ubu ngubu ubanza umva hano nakubwiraga njyewe abaravuga ngo njye mvuga ibinyoma by'ibinyoma abatinga yo muri entertainment aha ngaha batumereye nabi
urabizi neza ko buriya urumva urubyiruko rwose cyase igihugu kigiye iyo kigiye kugiye guhaguruka muhire mu mato tunaganira gato sibyo kiba kigira ngo gifite abantu bagomba kukivuganira nyine subizi neza se nese ndee muntu akuvugana mu gihe gato umunyamakuru udafite umunwa nyine ubwo nawe urumva banze bazira ko abanyamakuru bose urumva abanyamakuru bose utararenga naho ngaho bakenye barimo aravuga ngo njyewe ntago nakwita kuri pride yanjye umunyamakuru nakoreye igihe kirekire nzasanga umukire ankunde dukundane turaganire nibi na ngombwa ubwo nyine shuti na ndo ndabona ndo yavuze ngo nono nge aranagusoma nyine akakunyunguta urumva aha ngaha tubwira ni iyi ni kimara guhura mara tayikunagezemo arahantu ngiye ngo amaguta natsamo umuro nanjye nkagera Tayikuni wamaze guseba kubara iki ugiye abantu bose bakoreye amateleviziyo bakoreye baje gusanga nta gaciro ufite barakwirukana ujya kuri uptrend uyibye biranga haza kuri ngo none rigari rugaje urumva uyu ngwi nawe ni umunyamakuru ko ziye kirekire baje bavuga ko ari numuntu utari umusiniya sibyo ariko ufite inyota y'amafaranga cyane kubera ko nibwo ndavuga ejo kuri izindi entertainment channel yanjye urumva ndo ndavuga ngo ajye kujya hanze n'umugore wiwe je nuse bivuze abantu muze kuri kuca n'izindi entertainment muraza kwibona narabivye bintu urumva mvuga kajya kujya hanze n'umugore iwe kandi yamubonye mu buryo sinzi ukuntu njye nabikubwira sinshaka kujya muri famille zabo urumva ariko kakanya niba abanyamakuru bose bamaze gukena mite nkubwira abanyamakuru ba leta bari mwibi ngibi usije kuvuga no ngo urakinze Imana nyuma yaho urumva emera na post in the post urumva mwarije kwipanga kazara muri kuri mugiye ko tigaheri sinjye bakubwiye ngo ko tigaheri urumva ne muntu wemvestinze mu bintu byanuze igihe ngo bitanga emerene niwe boss we nawe uramwishyura wari ubizi se ibyo nabyo nzi kandi narabivuze aha ngaho wajya tuba twicaye nawe utari murandeba wisha kunsekera mana wisha kunsekera urumva mwebwe mu mwicaye aha ngaho urimo urabaga bakigita urubyiruko murimo murabirebera mana ngiye ko Kigali nta kintu mfa nawe sinanakuzi ariko umenye neza ko irimo urakora umeze nabi urimo urakigeta hasi hejuru nese ko Kigali ko mbona batabigaragaramo kandi mu reka ndaje nkwereka akantu utazi erega umwami ubu rero kutabizi neza urumva atuma ingegerezo zikaza kwica abantu hasanga atomora bireba ubu se reka nkubaze abantu bose ndo ndavuga aha ngaha wumvishe nazinze ku mazina nkarenga mu muntu utemirene ko Kigali kujya atazamo kandi emirane no boss we ubu se ngo utayikuni ndahiro mbere ko ajya gutangira gusara avuga abantu urumva ntabwo byari byatangiye uyu ngo utayikuni yarije kwipaga akazi kuri Bruce Medaka mutumura bikarangira kwipaga ajye kwipaga kuri The Ben none rero basaga ate rero akayatangiye kugiranya abantu kugeza afashe Bruce Melody akamugirana na Kivumbi ibyo bintu wabyumvishe aravuga ngo nina ukwanza nabo mvuga nibi ngibi uyu nguyu utayikuni nawe uvuza amagambo ngo na Bruce Melody baramuroza kubera ikibazo cy'akanyenyeri gusa indeba abanyamakuru kuyumva shumi yanjye ubwo se uko niba uri kwibaza gutyo umwana w'umuhandagara n'umuntu ukora muzika angana n'abanyamakuru bakora ku binyamakuru bihenze bari kuborogana n'abanyamakuru bagenzi babo bakize urumva ubwo urumva umuhanzi ufite indirimbo ku gaseda nayo izana urashyira hehe no kuyivuna nyine no kuyivuna ariko kuyivuna imbaraga aragisubiza ngo cyaramucire mu maso angahe yigendere ngize n'imana gore majesty aranga shumi yanjye sibyo ngiye Mike Mo murakeka twaraganire sibyo sinzi nimu twaraganire ukinyibuka kwaganire kuri urumva man umaze kingari gikora muziki man turitse kubeshya sikiri ni man oya mureke cyo oya reka kuzana amagambo gize imana ndamubonye nase cyangwa uzanye mvuga dahari ejo nako none nenda mfaraska itu turi kuvuga ibintu nibyo gere none ndavuga rwo gushaka kunyenza n'ibi ngibi none ngo wabonye umuntu ngafite ibikorwa bya nta bikorwa bizima mu murazana urumva nta bikorwa bimo murazana mitegaruka kuri aba ngaba none ndavuga ibi ngibi bya Bruce Melody urumva ni timu yiwe na The Ben aka kanya uyu umudirector wo muri America urumva nako niwe mu Budage urumva niwe mu Bubiligi urumva ibaze ko yabgiye kuri Snapchat induruzi kavuga urumva bitewe n'ibintu byabaye kandi umuntu ndakeka ngiye ndi gukeka Kenny gero ndakeka Kenny kubera yuko nyuma ya gukora indirimbo Katerina urumva ni indirimbo zose yagiye bakorera bigeze ku ndirimbo waya kwa The Ben ngo urwango ruhagurutse ese namwe muri ejo bo muraryana entertainment iri he leta kandi giving ngo yabereje ngo urubyiruko tujye gufata ibintu niyo mo leta yoje amafaranga mu rubyiruko aribwa kikiri hejuru shumi yanjye ntagagera hasi ntagagera hasi aya mafaranga aribwa bakirara hejuru none reka nkubaze wowe niba ndikubwira ngo abantu basebye aba barigana urugaju ibaze kugira ngo umunyamakuru nkuriya yifate igihe n'umuntu gasuku kasuku mana kasuku uramuzi uyu nguyu we nandikira kimwe atinye agusukaza nyuka imbere y'abantu bose bakabireba da n'ubundi uyu nguyu ni abantu bose b'umuryango ubanza baramuvumye urumva mana bikarangira no bikaza kuvuga ngo kavukire nge ngoringo nge gisumo ejo munago agiye kumva kumva Buriane atusa umurongo no mutubu ngo ni umwobo ntago byuvije bivuga iyo yemavuga kwiranda yiwe
ubusaka katurutse kubeke koko urubyiruko twe turiho turazira iki karombo rumaduhora iki abatinga imwe muraduhora iki urubyiruko twikoromuzi cyangwa muraduhora iki ngenda kwisabira n'ufite amafaranga turabizi urubyiruko rumara uhora iki hangana n'abakiye muri kuri revimwe basi urubyiruko tureke muraduhora iki mana muraduhora iki dufite ikibazo cy'inama imyaka ishize turi kumva generasi z'abantu bakora imizi cyangwa twumva abantu bamwe imyaka icumi igashira indi gataha mana ufite urumikrofone nka muhire nakubwira ngo ugire ikintu uvuga ukavuga ngo uzikundisha ku mukire sinzi n'umuntu uguha amafaranga kugira ngo icanu ihagarareho winsekera mana njyewe ntabwo ndi kuri revo yawe yeee ntabwo ndi kuri revo yawe njyewe nushaka kuza kubikatinga cyangwa nayo niya koci gahe wabona ari n'iki kubera ko ndetse ngiye nkubwira ibya mika fashion mika fashion uzi amacondo bose urumva yembese n'amafaranga kutagize gufata ikiganiro hariya cyangwa se ngo bajye guha imyenda n'aba makote nk'uko abandi bahanze bose babahereza nuko atari ku rwego rwa wanda wasanga ufite inge mwapfuye yeee ibyo mvuga ni byo mana nushaka kubyemera ejo hazaza kandi anyambika akwambika reba ukuntu wambaye ariko wambaye nk'urujura ngo abone kwambika abantu bambara amakote uri kuza kwipanga akazi reba ukuntu ugize si nkwereka ikote ejo nayo nambaye irihise ikitambo wagiye ejo ikitambo cya tiktok wagiye hariya hariya mpite mbabwira kamaro wowe niba pazi igitaramo ukibagirwa gushyiramo kavukire nyamirambo mike mobu ugomba guseba kubera yuko abantu bose bari barimo hari ahantu namubaze kuvuga birambye bita bikubwira inde abari njyese n'abandi barimo hari mbwira umugitaro mugeze ubona byapfurije ku mateleviziyo wa mupeti bita bari ngo niba yumva pamera niba ari pamera niba pamera ni ugomba kugira nyine niba ari pamera ugomba kujya gukora ibyo pamera mu bindi bisimbiza gufata pamera wibagiye pamera sige nanda mvuga ejo bundi ndi kuvuga ngo urubyiruko rwose rukora mu cyanga nk'abazi kurutera mu mwiryane mana ibaze kugira ngo umuntu nk'uyu nguyu uri kwiyubaka kamaro atekereza gukiramo abantu b'abastari batanamukunze batanamwitayeho kubera yuko amaze kumenya ko abagenga bafite amafaranga ese ejo hazaza hazaba hari he udafite generasiyo mwakuranye ninde muntu arimo hari ahantu bashyizeho ngo umukobwa wita ngo Judite uri kugaragaza ibere ku ruhande akwereka n'ukuntu ari inzobe yanaheneye abantu mihanda si wowe wari urimo yaje se simbyitayeho gusa ariko cyanze icyo cyo nuko abafishe bamukizeho hari ahantu Rutambi yari ahari Rutambi nyine ajya gutera ibyuma hari cyangwa se yari ajya kwibonsa hari amaniga ubwo yararinze kamaro ubwo yararinze kamaro ndetse urajya migenze bite njyewe n'uzaza ungira njyewe ubwo butumbi bwawe wizanisha ngo urungurushe ya mani muhire ibintu bigomba kugira ahantu bihagarara kubera yuko ninaguruka ngo mbivuge ibi ngibi imana ibaze ari kugira ngo akurira ngo kuko yise ni mani njyewe muri studio nkaza nkaravuga ibiganiro aha ngaha kuri tete ku mateleviziyo n'amacana aha ngaha mani mu gihe umwana w'umuhanzi mwese mwamuhabije umushyira hasi mwaramuhabije ngo Rutambi arinze kamaro agomba kurinda kamaro nyine niyo sumva yarindane urwego rwe ni urwo ngurwo kuko n'abarindaga abantu agiye kubona batangiye kwikorera ibikwi barimo abakirisito barimo barasenga bafite ibikecuru babonye barimo barajya kwikorera nabyo ibikwi ese si umuhanuzi uriya ubwo ajya guhanura nyine yamuhanuriye umukecuru ungana kure ubu se baba ariko mwumvise ari amajwi mujye mureka kuzana amagambo mana ngo shadarakata ngo shadarakata umuntu wari kumwe ninde umuntu w'umupasiteri bari kumwe ntabwo amubonye hariya umupasiteri bari kumwe kuri shadarakata nyine oya wivuga aya magambo uyu mupasiteri urumva umuntu bari kumwanga ntabwo amubonye ngo uriya mujama ngo yarindaga the ben kera urwego rwe rwaragaragaye arasa ngo imana yaje kumubonekera imubwira ko agomba kuva muri biriya bintu arimo ngo ntabwo bihesha imana icyubahiro yego uyu munsi rero afite umugore ngo mwiza bisanga imana igomba kuba umuntu urumva uzajya nyine umuba hafi azajya arinda neza ese si umugore we nyine nta kibazo nabyemeye ni umugore wiwe ariko se uyu mupasiteri ejo bundi bavuga ngo bamusanze urumva ngo ari kumwe n'indaya mu bihuru urumva bajya mu tubari guswerana hariya ntabwo wabibonye ibyo bintu iki kiganiro ntabwo wamuhaye n'ikiganiro uyu nguyu mupasiteri uhuhise bamwita ni noheli imana ireba mu mutima ni abantu babipanze babishyira aho ngaho bo ngo bumvaga ko bitari bubeshye ariko ndagira ngo mbatangarize ko aya ni amagambo arimo aravuga none umva aya magambo nakubwiraga sinjya mvuga ino urumva mani winsekera mani mwingera hano ndaseka nawe mani mani mujye gufata abantu mu bafure mani muri kubeshya abantu mu kubeshya abantu mu kubeshya abantu mu kubeshya abantu mu kubeshya abantu nta byo mfite abakiriya ubwira uko ubona aha ngaha mani bene kontire
mbere yuko uje gutekereza yuko urumva abantu bose bakoraga entertainment hanga bamaze kugira ikintu babura bagatangira kwigabiza imana n'imana abantu bari manga mapasti nawo zambibwira bangaba bamaze ko barataye umuco bakaza kwikaraga hanga kavukiraga ari njye wavumwe ngenyene mana urumva kavukiye naga ari njye wose byengenyene shumi yange unyange cyangwa nkundi ibyo ngibyo ntago bindeba nkaita sanga ko ngwite kuri ndayiro nyuma witaje kuvuga amagara ndetse uvuga naga ibyo utaye kuri ndafashaka mu coding akamuvugaho kuko ibiraza icyavuga ngo baramuroze urumva tayikuni yungu nimo mwitaho yarasebye uyungu n'igihugu cyose bayobozi neza ko nakamara kimari urumva ibingi ibi bigomba kuzagerana bigarukira kugeza igihe leta izabana kubona yuko ibintu tuba turakora hangaha bizagenda bigarukira ku rubyiruko hangaha mana muhire cyane microphone yawe cyangwa ushaka ibintu ukora uturumbuka ngo ujye gucuruza imyenda nk'abandi bantu bose mwakoranaga kubera yuko sinye ndacuruje imyenda kandi ushobora gusanga nesaba mwakoraga nago bagiye ngije byo gucuruza imyenda abo twakoranaga hey. Bandise ako narakubwiye abanyamakuru mwese mwagiye muzana muri game hanga kuko uri mu bantu basebye kurenza nuko nasebye kavukire ngiye nubwo ngiyemera ko nasebye urumva mwe wisa yuko uvuga amagambo ndabyemera narasebye mana kureka igihugu cyose kinze nk'umuntu tukana urumva sirigeze gukina amajwi y'ukuntu urumva uyu nguyu bitaka suku James Kwiza yavuze igiye ko tigera amaze kumuta amafaranga izi ni imbaraga z'abantu b'influencer bari hanze hanga hanze urumva basohoka igihugu akajya hanze akajya kuva igihugu hanze niba uyu nguri gusohoka igihugu akajya hanze ariko uza karimba umukire kandi umukire muvuga ibintu byo gucumitana mu kibuno by'abantu barongora mu bibuno urumva kwanze reka mbigushyire manga byumva nana ngiye ubu ngubu iyo utangiye kuvuga ko ibintu by'abakire ngiye gutarumva umuharo ndiye shumi umva hano benshi cyane muno minsi basigaye barumiwe ariko abandi banabivuga bagambiriye kunyurira n'amazi abantu barabwira baba bavuga muri no mvuga ati kuva batangira guhakwa na kocigaheri gusiga usa n'amafaranga inseko yarahindutse nsigenze kakabakire ariko nanjye ngiye mu kirori cyangwa se mu ndorerwamo nsigaye mbona ko umukire rwose yamuye ahanga urabyumvise se uyu nguyu muri Rwanda Day ntabwo yari ari kumwe n'abo bantu se si yari yagiye muri Rwanda Day uyu nguyu ndakubaza ko ucecetse se banyereza uremo numve ntabwo yari numvise neza ariko se mpano buri hehe mpano wubere ikiga ibyo byo ndabyumvise muri Rwanda Day uyu nguyu kasi kuje Skwiza urumva ntabwo yari ari hari ahantu sore mu bantu bavugira igihugu neza si imbaraga zikomeza igihugu si yazamutse anavuga ko asapotinga urubyiruko akijya imbere niyo ndabeshya abantu yari ahari yambaye ikote agakote rwose ariko ubona bakamisha abangaba nkubwira ko nabo basebye urumva nyuma y'imyaka cumi n'ibiri yose maze bakora umuziki ariko ugasanga amafaranga baririmbye bavuga ngo amafaranga twabuze urumva ngo twari kuzagira ngo ko washatse umuzungu amafaranga wavugaga wakeneraga ko yabonye umwe wakoze iki muhire uyu nguyu kasi ukuntu uwo muntu aka kanya uri hanze arimo arashima abakire avuga ukuntu urumva ngo bameranye neza ngo bamuhaye amafaranga akaba yarahindutse ngo yarakoze kandi abangaba ari za mbaraga z'ubutinganyi nakubwiraga kuva na kera hose shumi wumva ukuntu urugendo bikagaruka kavukire ugasanga ndondaburira hagati ntazi impamvu ndondaburira ahantu mana umwana w'umuhanzi agakora umuziki imyaka igera ku icumi cumi n'itanu arimo araburira ahangaha mana nasize ubushobozi bwe nyine nta bushobozi ubushobozi buriya mpande kuko twari dufite ubushobozi ati ziravuka mu gitondo aha amafaranga mufite ndetse muzakora umuziki kuko utari amafaranga acaca sha ubwo siko amakuru mubwira ko utigeze ujya kuri kamera ngo ujye kuyavuga ubu uvuga ibintu bya disike mpaye kuntu ugiye kwipanga akazi hariya kwa koti gahe bakamutumura bikarangira agiye no kwa debeli bakamutumura izi timu z'abantu barangaha kugeza igihe reka inzu y'imana urumva akotinze ku magambo irene yashyize hanze arimo aravuga ngo ndetse bazahomba ubwo arimo aravuga nde koti gahe ngazaba nka badiramu ariko bari bavuga ngo nawe azaba nka badiramu niko abantu barimo baragenda bavuga kuko njye kintu itanga umurakeka kandi amaze kumenya ni uko uyu nguyu uri kuvuga ngo reka roma ngo nguyu nguyu ngo koti gahere amafaranga ashobora muri bizinesi yiwe agira icyo bita batarishipu n'abandi bakire bakazana amafaranga ahangaha ariko njye nkibaza bungukira hehe ejo bundi ntabwo arimo ndakubwirira ibyo ngubu bita ngo ufite uyu mukiri uyu ejo ntabwo ubita ngo wagiye hanze urumva uyu mukiri uyu nguyu bita ngo ntuza iki kizina cyo ndakibagiwe mani wagiye babicuye hanze ibitaramo byo bakajyamo abantu batatu reka ibyo ni kuvuga n'ibyanya by'imana abantu bagiye gukora ibitaramo hanze ahangaha badafite ubushobozi ugasanga no muri karitsiye babona abantu babazi bagiye gukora ibitaramo hanze urumva ubazi ko ngo urabona abantu ugomba kubona abantu babiri cyangwa batatu nyine
Mese nkubwire ne. Njewe Bushi n'abarabaniga bose bari mu bantu njye nabatanze kwinjira muri production bro. Nakoze igihe kirekire. Ibyo muzabazera makweri n'ubu bizi ibyo bintu. Imyaka nakoranye nawe. Urumva? Ariko abapeti bajye baza muri game hanga niko tugira abantu babiri mu gitondo koze umwaka umwimyaka ibiri ugatuvuga ngo giye kujya mu France gukora bitara mahanze ugomba kugira abantu babiri nyine baza kukureba kubera iki imbaraga zimaze gusunika ntago mungana banza ukora abantu iwanyu banza mungana izo mbaraga niba mara kwamaza no hanze byageze uno kuzera ibyo ngibyo ubaka karaga batanye kwigaruka mu kire ntago mwanya ariko gutanye gushinyika gutyo rero turi kumwe nka urutanje kuvuga ibyo ngibyo nushaka kugira nkwereke amabuno ya bya bikobwa byo mu makamera hanga gutanje gusetsasetsa sinzi Man, ntukajyuze ne mikino bro. Yego. Ibi ngibi wowe ushaka kubona nkari kigano burimo gusa ariko ngiye mafite gahinda ku mutima ndavuga ndakubwiza ukuri ushaka kunyange ntari. Wende kigano kiba ari cyanyuma mbonye ntari. Wallahi. Abanyamakuru muri mu bantu mwego mumaze kwica kariyeri kuko ngiye nimara kubona abanyamakuru bamaze gusebanga ndaza ngushyiremo nawe n'abandi bose mbakira ku murongo. Uyu riga ndugajo aka kanya n'agaciro rafite imbere kamera kamaze gutakara. Yamaze gusebera igihugu. Kubera yuko ibintu muzamuka muvuga ntago ari byo mukora. Nakumvisha amajwi y'inguka suku yamaze kugira nza atangiye gutesha kumubyinira amuceza keza. Kugezaho riganugaje yavuze ngo urumva umukire ngenza amusekera nzamubyinira n'abantu bose yabyine barange basomanye. Byose bigaragaye imbere abantu nta munyamakuru kugezaho guruka hanga cyangwa igikirenge kugitanga muri leta hari kwigisha inyigisho mbi mu bantu. Soma ikiganiro ndayinuka. Kutangira kunsekera ko man. Yego. Ntabwo ariko kuri. Ese wungukiye hewe. Ese yagurira gututse. Ah. Bishiramo. Oye reka mbishiramo nari abantu ngo yaranutse. Oya huko gashyiramo. Sikigana se ko cyarangiye. None se kwidashaka kujya tugorora kaboze. Tubaze tumenye to turavona to turajya cimi. Abantu barimo arasomiza ikivomo mu gitoro ni mugoroba. Imizi iri gusohoka manko ni jormani. Ibigana byo mabaraza bisaba amagambo anga ngo yaneye icyuma ngo ingo yavuze amagambo ngo yavuze ibigambo kuvuye nanga ibingi bibirete byitsa ku banyamakuru bose ndikubwira anga kubera ko amaze kubonya umunyamakuru nkafata ku mavuta urumva uyu ufata ku mavuta fatasi nyuma yaho bavuze ko yavuye mu gisekirite akaza kwipanga akazi bikarangira kabonye kandi byaratangiye avuga naho umukire izi nkuru zuzenguruka ugabakiranga mu murwa muri rimbanga ha abana badafite abakire bamwe baririmba biragenda bite baratayo babaje kuryama nyino ahubwo uvuga ati umuntu amaze kugera hejuru ubugambo hirirwa garimbishwa ngamaze ngazafasha abantu nta kintu kimwe atekiza kuba yakora kubera ko ngiye uzabaze kurebe neza ibintu mvuze abantu bose barabyumva ejo bundi mwa kuvuze ngo Scovia urumva abantu bashaka kugira ngo yeye kwemeza udepute n'ibiki byose nkabita nkamubwira nti urumva byo nago byinjye mbivuga se ntabyumvishe ngiye naravuze nti urumva Scovia ari kuvuga ngo umuntu nguje kwiyamaza ngo n'umudepute urumva ukamva bidashoboka kubera ko nshobora kufita itangazamakuru y'abantu bakumva Urabona ko ubushobozi atabufite wowe. Ese kuki uri kuvuga ngibyo? Hari ahantu ahejwe kuba atagera. Hari batemeye kuba yakorwa. Scovia ntabwo abyuze afata ikiganiro avuga ngo abantu baramwikoma. Ubwo ntabwo agize mu kiziga cy'abantu mwikoma. Bitewe nande n'umunyamakuru kubitera ibyo ngibyo. Ejo bundi indaje kunuka nga ntabwo iri isigaye ikora amatevi iri kuvuga ngo umuntu ngo ndabe ibyo bintu ngo ndamuzi iri kumumeka. Sindi kurevo yabo wona namaze gusiba mu bitabo byanjye. Ntabwo ibindi by'abanyamakuru biteye ese ngo ndibaza nkawe ubu ngubu ibaza kuri ukora ibindi budahembwa ibaza none uko tugera rwaya amafaranga ibintu wakora wewe wagamba n'abantu bose kuba bambisha shumi wewe mwana mwigize abantu bakunda umufungo kurenza ibindi bintu ese urimo kunkurira ikiganiro ntabwo ari ikiganiro ndi kukuraho kubera ko nyiri n'abanyamakuru bagenzi mwese murahari murabizi kuri uri kunde kuraho misire oya erega reka nyamikubwira kubera ko urugero rw'abandi banyamakuru bose kuko bavuze ibintu nakuvuze urabizi byose sinzi ikintu nzavuga kugira ngo bazinde ko wahinduka Nese kamubaze. Wowe utandaye na Tayikuni Ndahiro. Nese dukora bimwe ngende umukomediye cyangwa nyine na filime. Ntabwo uri umukomediye gusa ariko utanga ibiganiro kuko nawe yakinyetse nka kimwima. Nge namubwiye ndi Tayikuni Ndahiro ubwo bwambo uri guhumeka bivugisha abantu ubwira abantu ngo utanga ngo supportinga generation wowe nta mutane n'ibi biniga. Urumva? Byirwa byiruka mu mihanda yose bifite amakamera bigiye bifata abantu bateranye ibyuma n'inda yazarwanye nzamuzana ejo buri tuganire inde Tayikuni Tayikuni ushaka kuzamuhamagara imana nge nzamunera turi imbere kamera nge nabwo mfite ubwira bintu mugomba kumenya yuko irimo murakora muri kurangiza abantu nkanjye urumva mukayiza n'abandi bantu twamaze imyaka ijana dukora muri studio angaha imyaka 12 irashize imana nge mfite agahinda k'ibi bintu nta kintu ndigera ngeraho
ntacyo ndigegeraho n'amafaranga natanze abaniga barari muraduhora ikimwego mwabatinganye muko tutabanga muraduhora iki mana generation iyo umwana w'usukura muziki mu Rwanda muramuhora iki yabatwaye iki rutarera wa mfura je nago ndibuze kuriranga gusa ariko njyagahinda kanje mana urakumva neza mfite agahinda abantu bareza amafaranga bakereza abantu nibiri kumva umuntu nka Didier Brian uvuga ngo ni umuntu witora mwe mwaya amaboko ugasanga ariko ra kwisimbi urumva isimbi nayo nzakubwira ikintu byagenze kugira ngo icyo gicaro kijye hari ahantu urumva uzi bitamba abantu batanze ara kugira ngo none amacara meze kuri twiga mu raduhora icyo rubyiruko tufite cyo ki mbira umunyamakuru mu Rwanda anga utari komye ikintu bita hip hop mu Rwanda anga ninde ninde kugira ngo uzajye kubona umuhanzi wakoze indirimbo za hip hop anga kamuze kuri platform za urumara mu kinari ni gake kwije nive no muri bar nta muntu harabyabako nta muntu wabonamo hari ahantu mana haro wabonamo Kevin sejo ni ya Kevin rungu yo nakubwe kwamaze kuba umukobwa ejo bundi nako arawa mwiko yakanye se yabyiye akara byagaragara ni yakatiye mu ntanje mvuga bira bintu amakuru amaba batanye gusohora bavuga ko yagiye muri Kenya rwo na Moses urayaze ejo ni se ni yamuka nyuma yaho bajyanye muri Kenya ari akamufasha mu byose ibitaramo yagiye akora hari ahantu aka kanya amaze kugera hanga imbere y'abanyarwanda atangiye kubyihakana ntago ngiye mfite ikibazo cy'uko mana waburi ugera ukavizana n'amariga abagenzi ko nubundi no muri gereza bivera birahaba urumva kandi mu gihugu hanga bivera maze kuzura no muri entertainment abanyamakuru menshi mwamaze kuba bivera mwebwe urumva musigaye mwumvana even kugeza na rwagwego none abastere mu gihugu hose gaba bafata amafoto barimo arakora ibintu nka biri ejo ndago ngiye kuruka bona urumva uyu ngi jihad afite ifoto ya force yeso arimo aryimirwa aryanimirwa ari kiniga ndakubaza iyo ntago yabonye ufata ariko ni yakera nishaka yari gusa ariko yarasotse si umustari Brian amafoto ariko asoranga yagiye mu biganiro bya abantu barimo barakora association zabo ntago zari ntago uzinze uruvuga ngo bigeramo kuza amagambo ya mugera mukoza mucana ahantu hose mugera mutwika twika muzamura imiranyo abantu bagenda babona mugera mukora ngombwira umuntu umwana wose ukora umuzyanga mu Rwanda urumva wazamutse akagera hari ahantu mujya abanzi bakubwira ngo twe tumaze imyaka 10 n'inga dukora ibintu nta nyungu twiye tubigiramo abahanzi b'abandagrandi muraduhora iki twebwe kutari mwigiye n'ibyo uzashyikira abantu bakuri imiziki batukana jewe nashaka gusweza nyoko nta ribi kubera yuko ibyo ari kuvuga n'agahinda kiwe kutaza guza ngo uvuge ibyo ngibyo wowe ese niba arake nyine kugumana iyo ndirimbo iwe reka nkwereke rero niba arimo arebye uburimo kubaka sosiyete cyangwa urimo kuyisenya wowe yumva nkubwiza ukuri sosiyete ari kubaka ni abantu ari kumwe nabo nese ndakubwiye ko abantu urumva babajura abatari abantu niyo waba uri umujuburi w'umuntu kandi ufite n'uzajya kugororerwa iyo umuntu ushaka kuganirizwa haba ujya akora ibintu byiwe neza kandi ntuzigire ufata ibi byose bikiri mu isura imwe mana hari n'abakora hip hop badatukana yego abahanzi bose ntabwo ari pirato urumva abahanzi bose bakora hip hop ntabwo ari baramushaka kubona kuri abo buryo ariko hip hop mu Rwanda hamwe amazi kugira nk'ari agatebo kagomba kukandagirwa imiziki mwatanye kuyijogagura mushyira ku ruhande kugeza na rwagwego mufate babandi bakora ibyo mushaka ibyo mugera muri zarabare zanyuma murakira babako hari ihantu none indirimbo zasohotse batangiye gukora imipango yanyu ibintu byabuze gicahuze n'abantu babireba uratangira uhagurutse ngo uzane amagambo ahangaha tayikuni wowe amagambo ufite ahangaha imbere ya kamera uri kuvuga ibintu bidafite gahunda bidafite bigabanyije bidafite n'icyo byafasha abantu urumva nkubwira ko uri gufata abahanzi uzi ko bamaze imyaka bakora umuziki ukaza kwifotoreza ngo uri kuba hiti uturetse kuba ibyo ngibyo tayikuni yafata negija akamuhereza hiti yamushyira kuri platform yes yiriye platform yemewe ko yiyibye ngewe kandi nakubwiye platform yiye kari kwa kurusanga umuhanzi mu mwima mahitamo akavuga ngo wenda sirajya gukora interview kuri radio cyangwa kuri televiziyo kwa kubankatiye ndaza wenda duhuze tugane ibyo ngibyo bazabiraza bari abanga igihe na fondasiyo muzikimo kuvuga ngo muraza nanga abakiri bose bajya bazana amafaranga anga ko mutabutaye kubabyinira kugeza igihe abanyamakuru nka barigarije bakora ibinyamakuru ariko ngo kugira ngo umuntu azajya ari amafaranga bisa imyaka 10 mana kwanze njye urazi ikigamizo ngivira amahanga ndabikati nsanze wende kubwira ntago uri murana nyumva urumva mfata ibintu byawe ngiye mbivuyemo ntago uri kunyumva mana ntago uri kunyumva ubwo nyine ubwo nese ibyo uvuga message si yumvikanye ntago uvugiremo eki uvugiremo mana kati ngo urubyo ngiye mbivuyemo wo iziko ureka mu basanga iziko byari byari cyakuvuga bitakiyora wo kuno mara tsekera ma ubwo nyine urwego rwe turarubonye uyu muniga arasa cyose kera mana kubera yuko n'iyo sokota ameze nk'ari mara nyumva gusa ariko ugasanga yabyo yicyo cyangwa ari kumva nyine rega na ufite tanoya ufite ibyawe ngiye ano pure fra